Reka nkwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza dukurikiranye kuri YouTube channel Gicumbi News Online TV, ari nako twizera ko ukomeza kugenda ugira ibihe byiza, ndetse nawe ushaka kudukurikirana ku zindi platforms zitandukanye, aba Facebook, Twitter ndetse na Instagram. Twizera ko ukomeza kugenda ugira ibihe byiza mu bice bitandukanye urimo bigize isi. Ikindi kandi bukagusura ikinyamakuru cyacu cya Wayishatse Academy Gicumbi News @rawa kugira ngo tubashe kuba twabana neza cyane. Hanyuma kandi hano kuri YouTube channel kora subscribe niba utarayikora, kugira ngo tubashe kubana ujye ubasha kubona amakuru atandukanye ndetse n'ibiganiro bitandukanye tukugeza hano kuri no channel ya YouTube. Twizera ko rero ukomeza kugenda ugira ibihe byiza cyane mu bice bitandukanye urimo. Nitwa Emmanuel Niyonizera, ni Gicumbi n'ibyasohotse mu bitangazamakuru, aho kuri uyu munsi inkuru mbazane tugiye kugarukaho akaba ari inkuru iri hariya mu karere ka Rusizi, aho rwose umwarimu yafatiwe mu gihuru asambanya umwana w'umukobwa yigisha kugira ngo azamuha amanota. Ibintu ntibyoroshye mwa bantu mwe. Umwarimu ro witwa Pauline w'imyaka 35 y'amavuko, wigisha kuri groupe scolaire ya Saint Nicolas Nyakanyinya mu murenge wa Mururu hariya rwose mu karere ka Rusizi, yafatiwe mu cyuho ari mu gihuru saa 3 z'ijoro arimo asambanya umwana w'umukobwa yigisha. Ibi byabereye rero mu murenge wa Kamembe rwose mu ijoro ryo kwa 25 z'ukwezi kwa gatandatu 2021, aho uyu mukobwa yasohotse mu nzu se umubyara yumva umuntu arakinguye, hanyuma arakurikirana asanga ni umukobwa we. Ubwo rero wese w'umukobwa nawe nk'umubyeyi rwose yagerageje gucunga kugira ngo arebe ahantu umukobwa agiye, maze aza kugwa kuri uyu mukobwa ari gusambana na mwarimu mwigisha. Mfa ko ibintu ntibyoroshye kabisa, ibintu ntibyoroshe rwose mana yanjye. Mwarimu akaba afungiye kuri RIB station ya Kamembe hariya mu karere ka Rusizi, akaba ndetse yigisha imibare mu mwaka wa 3 w'amashuri yisumbuye. Umva ni profeseri yigisha rwose mu mwaka wa 3 w'amashuri yisumbuye, kandi nyine mwaka wa 3 uba ari no kwitegura ibizamini bya leta. Umuvugizi rero w'umusige w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB akaba ari Dr Murangira Thierry. Rwose uyu umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB akaba rwose aganira n'ikinyamakuru Umuseke dukeshe iyi nkuru, akaba rwose yavuze ko uyu mwarimu akurikiranwe icyo cyaha, aho rwose mu magambo y'umuvugizi w'umusige w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr Murangira Thierry yavuze ko rwose yafashwe ari gusambanya umwana w'umukobwa yigisha kugira ngo azamuhe amanota. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB akavuga ko rwose bidakwiye ko umwarimu asambanya umunyeshuri kugira ngo azamuhe amanota, kandi yagombaga kuba yamuha uburezi. Ikindi kandi ibi bikaba bitari bikwiye rwose mu burezi bw'u Rwanda. Umva ko rero ni ibintu kabisa bibabaje cyane, ibintu bibabaje cyane rwose. Ubwo ngubwo rero abarimu niba rwose nabo bavuga ngo abumwe agatukisha bose, ariko hakaba hari n'undi waba atekereza ibi bintu, urumva ko ni ikintu kitaba ari cyiza. Urumva rero gukora ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina bihanwa n'ingingo ya 6 mu itegeko ryerekeye kurwanya ruswa. Aramutse rahamijwe n'urukiko yahanishwa igihano rwose cy'igifungo kiri hagati y'imyaka 5 n'7, akiyongeraho n'izahabu y'amafaranga y'u Rwanda ya miliyoni, urumva, ndetse na miliyoni 2, akaba ari hagati ya miliyoni 1 na miliyoni 2. Urumva ko rero rwose mana yanjye gira rwose udufashe ibi bintu. Urumva ko rero ni ibintu kabisa bibabaje cyane hariya mu karere ka Rusizi. Ni ibintu bibabaje cyane. Kambashimire cyane, dukomeze tubane hano ku Gicumbi News Online TV, ibintu bikomeze kugenda bimera neza cyane.